Yo yo yo, bantu banjye, mumeze mute uyu munsi? Rero uyu munsi turabaga nta kinya, turabaga nta kinya, turabagiraho rwose iki gicucu cy'indaya ngo ni Miki. Ewana, sinzi impamvu ndi kubona post nyinshi cyane kuri YouTube, abantu benshi bari kuvuga kuri Miki, nkumva umujinya n'iseseme birazamutse, nkumva Miki duhuye namujidura nkamumena, ewe nkamumena imburugutwi. Miki ni igicucu gikomeye cyane. Ni gute guys? Reka tujye tuvugisha ukuri. Ni gute ingegera ije hano kuri iyi mihanda izanywe n'umuntu Regis, yamara kugeza Miki aho ageze, ingegera igatangira ikamwihenuraho, igatangira kumusebya kuri buri kimwe? Njye simbyumva rwose kabisa, simbyumva, kuko Miki ni igicucu, yasaze. Ariko buriya ewana, njye buriya nabuze uko mbivuga. Miki, cyakoze icyo nkubwiye cyo, kuri iyi mihanda nushaka ugume mu nzu, kuko hari umuntu murahura agahita agukubita jido ya danger, akakumena ayo matwi ko cyabyibushye wagira ngo nta nubwo gitekereza. Guys, buriya ibi bintu biri kumbabaza cyane. Bantu banjye muri kuri iyi mihanda, nimuze murebe iyi video y'ibintu biri kumbabaza cyane. Uvura umugani w'Abanyarwanda, babivuze ukuri: umutindi umuvura ijisho, ubyumve neza, umutindi umuvura ijisho akarigukanurira. Ni gute iyi ngegera ngo ni Miki? Ubundi abantu mutazi aho ibi bintu byatangiriye, abantu mutabizi rwose, ibi bintu kugira bitangire ubu nonaha, izi struggle muri turi kumva, iyi Regis murabizi ko we na Nyaxo bari gukora content z'abapasiyone, bifatanyije n'abapasiyone, bari gutwika ahantu hagashya. Mu by'ukuri Miki yabonye Regis, Miki aracyafuhira Regis, Miki aracyafite ishyari rigenda ryamugezemo rwose. Buriya kuba indaya ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukugenda utanga umupira ahantu hose, wapi. Kuba indaya biri mu mutwe w'iyi njiji ngo ni Miki. Ni gute guys? Buriya mbuze uko mbivuga. Ibintu rero ukuntu byatangiye, Regis na Nyaxo bagiye mu bapasiyone, bari murabona ko ari ibintu bimeze neza cyane. Iyi ndaya y'ikigoryi ngo ni Miki ibabonye, ishyari riba rigiyemo, yatangiye avuga ngo uriya, gitangira kuzana amagambo asebya Regis. Murabizi iki kigoryi iyo ukuntu kiyongoza Regis, kiramuharabika bya hatari, ibintu bisubira ku karubanda. Regis nawe rero ni umuntu agira umutima, murabizi ko Regis yari yaratuje. Nimujya muri status y'ibi bintu murasanga kino kigoryi ngo ni Miki aricyo cyabizanye. Regis aravuga ati: "Ariko ubundi ni gute iyi ngegera yamenyera ngo sinyihe ibyayo, iri kunzanaho ubugambo? Reka nterure nkubite mbangura, mpite nshyira aya makuru yose mfite hanze." Nibwo Regis yagize gutya, agira ute, azanye aya makuru y'uyu mukobwa witwa Honorine aga yateye inda. Murabyumva mute? Amaze kubizana nibwo iki gicucu cyasaze kiri gutuka abantu bose ngo bamasava, ibitutsi bidashinga. Mana yanjye we, urangiye nabuze uko mbivuga. Gusa guys rero, ewana, Miki aho uri hose, iyi video nuyibona, iyi video nshyizeho nonaha nuyibona, umenye ko hari aho uzagera bakakudiha. Urumva Regis ni umuhungu w'Abanyarwanda, Regis ni umuntu dukunda ewana. Rero kumuzanaho umunwa ukamukuzaho uwo munwa ntabwo biraguhira tu, ntabwo biraguhira. Hari aho uragera. Ubundi abantu nicyo kintu cya mbere. Ushobora kwihenura ngo ndi kumwe na Aga ariko utari kumwe n'abantu rwose, ewana, ubutumwa bukugereho utari kumwe n'abantu, udafite abantu, ntacyo waba uri cyo, kuko ni ukuri kw'Imana mbabwize ukuri, bantu muri kunkurikirana kuri izi video ndi gutambutsa hano hantu, kuko Miki hari ahantu azagera papa umuntu akamujidura. Buriya nanjye duhuye nkareba ubugoryi arimo, ibitutsi arimo, ewana, nanamujidura si ukubeshya, banshaka bakamfunga. Ewana, ibintu sinzi ukuntu ndi kubyumva. Niba kiri kuvuga, kiri kuzana ibintu by'ubugambo, Regis nta mugore afite, agomba kurya abo bana, urumva agomba kubarya abishatse, ni uburenganzira bwe. Ubwo rero nawe kuba wabunza urwo runwa rwawe. Ni ukuri kw'Imana mbuze uko mbivuga pe, ariko wumve ko weho Micky, weho Micky, sha reka nkubwize ukuri, ewana uri mu mazi abira nk'igi, uri mu mazi abira nk'igi. Gusa sinzi impamvu ndi kuvuga n'izina Micky nkumva iseseme irazamutse, ewana. Gusa guys, reka mbareke, njye nari nje kubabwira hano ko Micky rwose ari igicucu, ewana uvura umutindi ijisho ryamara gukira akarigukanurira. Nawe Micky rero, ewana, what the fuck, uri igicucu kabisa, ubibone ko ewana nta muntu ukwishimiye kuri izi mbuga. 90% njye muri comment maze kubona mu mavideo nagiye nshyira hano kuri YouTube, yaba kuri TikTok, bari kugushitinga, nta n'umuntu n'umwe uri kugushima. Icyaba cyiza rero, nkugiriye inama, subira kuri live, ujye ku machannel yawe, usabe imbabazi Regis. Mu gihe utamusabye imbabazi, nta mahoro uri bwaze kugera kuri iyi mihanda, nkubwize n'ukuri. Sinzi, njye hari n'amakuru mfite ko hari n'abantu bari kuguhamagara bakagushitinga. Mu gihe utarasaba imbabazi, ewana reka nkubwire ko ibyawe sha birimo umwanda tu, birimo umwanda. Gabanya kwirirwa uzamura umunwa aho ngaho wangegera, toka ngegera gusa.